ibi rwose bivuze mbabaye umutima umenetse urumva urimo urabifiringa nk'umuyoboke wa Kiliziya Gatolika Kardinali Kambanda nagira ikintu rwose akora Kiliziya Gatolika yo mu Rwanda koko irakennye ku buryo uri gushakira amafaranga ku miryango y'ubwiherero ubundi mu Kiliziya ni mu nzu y'Imana kwa data ni kwa data niba babihakana bazakora irindi tangazo bavuge ngo iyi nzu ntikiri ya so ubwiherero uzajya ubwishyura kuko muri Kiliziya ni kwa data niba hindura iyo nyito cyangwa se hakaboneka umupadiri uvuga ngo iwabo iwabo iyo yagiye iwabo bamwishyuza tuwarebe benshi banataha mu byaro ahantu ushobora gusanga simvuze ngo bose bataha mu byaro cyangwa se muri ibyo byaro harimo toilette zitameze neza uko yabimeze kose toilette y'iwanyu nta muntu yikwishyuza tujye muri paruwasi muri paruwasi ngo ubwiherero babwiyeguriye abikorera ibi ni ibintu natangiye kubona kuri Twitter ngira ngo wenda n'abantu bari kubyivugira urumva ari amatangazo sugira ngo arabeshya ngewe wenda uko ntago wenda navuga ngo ndi umusenzi wa cyane ariko impamvu byantunguye nuko hari wenda nta bukeneye cyane ubwiherero bwo kuri za paruwasi ariko ni ibintu by'ubwabyo kubyumva njyewe ubwanjye nta n'umuntu waza izo teori wenda twari tubikureba ku bamotari n'ibiki byose tugasaka teori zishobora kugerageza kumvisha abantu impamvu ibiba biba kuri paruwasi ya Kiliziya Gatulika ubwiherero bubatse mu maturo y'abakristo ubwiherero bubatse mu mbaraga z'abakirisitu baratinyuka urumva n'ubushongore n'ubukaka Kiliziya ihagaze muri iyi si atari mu Rwanda gusa urumva n'amakanzu ahenze baba bambaye na Kiliziya ziteye amabengeza ziba zaratwaye amamiliyari kugira ngo zubakwe urumva n'abaturage bahindutse abadepite cyangwa se abayoboke ba Kiliziya ku bushake bwabo atari agahato wagerayo wakubwa ubundi mu Kiliziya ni mu nzu y'Imana kwa data ni kwa data niba babihakana bazakora irindi tangazo bavuge ngo iyi nzu ntikiri ya so ubwiherero uzajya ubwishyura kuko muri Kiliziya ni kwa data niba hindura iyo nyito cyangwa se hakaboneka umupadiri uvuga ngo iwabo iwabo iyo yagiye iwabo bamwishyuza tuwarebe benshi banataha mu byaro ahantu ushobora gusanga simvuze ngo bose bataha mu byaro cyangwa se muri ibyo byaro harimo toilette zitameze neza uko yabimeze kose toilette y'iwanyu nta muntu yikwishyuza urumva kandi n'abashyitsi baje kubasura nta muntu bishyuza toilette so conclusion yanjye tutagiye no mu bintu byinshi abantu bari mu nzu ya se ubishyuza toilette ufite ikihe kibazo mu by'ukuri n'abamaturo bazayegurira abikorera n'amaturo nabo babiyegurira abikorera oya nabaho mbonye kesi ituma numva mfite isoni zo kuba uri umuyoboke wa Kiliziya Gatolika oya we ibindi byose buriya mvuga nti ibintu byose nta kibazo umuntu ahitamo ariko aka kantu nge kandi yahantu umuyoboke uri proudly catholic ariko ibi ngibi nta nubwo wenda byakabaye biba kuri Kiliziya Gatolika gusa uzi gukodesha abantu nka bari abakodesha inyubako mu mujyi umuntu yishyura ubukode bwo gukorera ahantu mu nyubako ariko ugasanga na toilette arayishyura buruka agiyeyo kandi yishyura ubukode muri iyo nzu buri kwezi ego ibyo nabyo birabangamye rega nubwo hano twavuze Kiliziya paruwasi ya Kacyiru Kagugu urumva hari n'uwambwiye yuko rwose ibyo ngibyo atari Kacyiru gusa biri na Regina Pacis Remera ngo barishyura akuzwa nanjye nigeze kujyaho nkishyura ngiye mu bukwe Regina Pacis Remera barishyura nabo oya ngiye byo ndabizi neza nagiyeyo mu bukwe nanjye ndishyura urumva ubwo asanga n'inyamirambo bari bishyura Saint Michel ntago mbizi niba bishyura urumva Kristus ntago mbizi Remera niba bishyura Saint Michel ni VIP urumva
ariko ibi bintu rwose kiriziya gaturika rwose singiye kubashinja ngo imitungo ngo murayifite kandi mutayifite murayifite n'ubusanzwe nimujya kwandavurira ku giceri kijana cyo kujya kwiherera nawe ushobora gusanga nk'amaturo watuye kuva watangira gusenga yakuba kubwiherero kuri paruwase nk'ebyiri cyahesha yego urumva ibi rwose bivuze mbabaye umutima umenetse urumva urimo urabifiringa nk'umuyoboke wa kiliziya gatolika kardinali kambanda nagira ikintu rwose akora kiliziya gatolika yo mu rwanda koko irakennye ku buryo uri gushakira amafaranga ku miryango y'ubwiherero strictly ibintu siniyumvisha umupaya ikintu kimwe cyabyumvikanisha ni igihe kiliziya yaba yananiwe kubaka ubwiherero bakabwira umushoramari akambwira ati ngwino utwubakire ubwiherero nta kibazo uzabwishyuze ariko ariwe wabutwubakiye naho kuvuga ngo kiliziya yiyubakiye ubwiherero irabufashe ngo ibushyize mu maboko y'uwikorera oya babonye dore ako n'akandi kantu ko kukwepa igisebo urumva kuvuga ngo twebwe ntago tuzabona umukategiste utwishyuriza toilette kuko ububwe bagomba kuba hari abantu babiproposa akavuga ati nabaho mu byo narahiye kwiha imana ntago nzishyuza toilette zo ku kiliziya bakavuga ati reka tube private company nabo abantu baba barakaye haba hari abakobwa bicaye bameze gutya bameze nabi bareba nabi ukavuga ati sohoka usohoka pay as you pay urumva ubugomba bavuga ngo uko usohoka wishyura usohoka wishyura ibi rero nukuri ko imana reje atari paruwasi ya Kacyiru n'indi zindi paruwasi ndabizi ko umwera ngo uturutse ibukuru uri paruwasi ya Kacyiru nimwe muri paruwasi n'ubwo bwose atari arikidiyoseze ariko mu makuru wenda ningeze kumva ko intuza ashoboraga kuba arikidiyoseze erega reka tunabikure muri kiliziya gatolika gusa biteye isoni kubona urusengero urwo ari rwo rwose rwishyuza toilette abakristo uretse ko izindi nsengero impamvu nakubwiye ngo birantunguye izindi nsengero ntago zantangaza mbonye pasiteri ari kuvuga ngo iyi mikoro ntago ngo ivugire ubusa urumva ngo yagiyemo amabuye ngo ayo mabuye ngo mugomba kuyishyura azifu nyine bitana bisa naho bigorana kugira ngo bayishyure kubundi bitagorana ntago wakwirirwa unabyibuka ko abo bantu abakristo bayishyuye urumva cyangwa se undi akavuga ngo kugira ngo ntago nakubresinga ngo ukabona umugisha ngo nurangiza ngo ningusa ibihumbi ijana ngo binyine ngo ndire mu mibare twarabonye abapasiteri benshi shame on them ntago ngiye njya kubica ku ruhande hariho n'undi wavuze yuko nziza ntigurishwa hariho n'undi uherutse kuvuga yuko ngo kugira ngo bakure umuvumo ngo bapfumu ngo bashyize ku muntu ngo wagiye kumurogesha yatanze ibihumbi 300 ngo none nawe ngo agomba gutanga ibihumbi oya uriya kugira ngo imana ibone imbaraga uriya yatangaga urugero rw'ibyamubayeho niko akunda abantu bafata aka video gatoya wenda niba hari n'umuntu utarabashije kubisobanukirwa wenda nawe uri kutureba bimenye wasanga nanjye ari uko byari bimeze yego yari arimo aratanga urugero we rw'ibyigeze kumubaho ngo ari umuntu w'umuhanuzi urimo uramubwira gutyo akamubwira ati ibihumbi batanze 300 kugira ngo mumuvume kuveho ugomba kubizana mu nzu y'Imana ni ngo kuvuga nibyo bamubwiraga ntabwo ariko yari ari kubwira abantu ariko byumvikane ko nimba hari umuntu wabimubwiye nuko biba kandi nyine tubikure kuri ba wundi tuzi muri video wose ariko hari undi biriho tubishyire ku babivuze nubwo tutamuzi izina ntabwo dukeneye kumubwira urumva ibyo bintu impamvu byo bitantungura nuko mu churches ari kwivovinga urumva ntabwo nabitindaho baramutse bishyuje ubwiherero ariko kiliziya gatolika kiliziya imwe rukumbi itunganye ishingiye ku ntumwa mugiye gusebya n'intumwa kabisa na petero bashobora gutanga impamvu yo kongera kubonekerwa kiliziya imwe nka bikira mariya akava mu ijuru aje guhagarara i kigali akavuga ati murekere kwishyuza toilette murandavuye karabaye ibi bintu rwose umuntu wazanye icyo gitekerezo ahantu ari wese yumva akozwe n'isoni nukuri kw'imana ibi nta hantu bizatandukanira na kiliziya yo ku bwa Luther King yagurishaga za indulgensiya
indulgence ni ibiki noneho indulgence ni imbabazi z'ibyaha nka bimwe se bya penitensia ariko zitangwa kubera ikintu wakoze kigo cyo kwigomwa ikintu runaka ukaba hari nk'umuntu wangirije ari ibyaha wakoze ukagira ikintu utanga kugira ngo ibyaha byawe bihanagurike yego ni bimwe mu bintu Luther King yasohotse muri kiliziya gatulika ari kubashinja bari kubaka wari umushinga uri ibyo bita mega project wo kubaka Basilica ya Saint Pierre papa wari icyo gihe yashyizeho itsinda ry'abapadiri n'abakaridinali bo kwishyuza bo kubwira abantu ngo batere inkunga iyo kiliziya ariko umwe muri strategy bakoreshaga bababwiraga yuko ushobora gutanga ituro bitewe n'ingano y'iryo turo Imana ikaguhanaguraho ibyaha bisa naho ari ukugura ijuru urumva bageze aho babona nta nubwo biri kwemera baravuga ngo n'abanyu bapfuye bakaba baragiye muri za purgatory nabo mwabatangira amafaranga nabo mwabatangira ibitambo icyo gitekerezo cyari cyiza urumva nabo mwabatangira ibitambo roho zabo zigeta zicaho express zitanyuze muri purgatory ibaza ushinze nk'idini icyo gitekerezo ukakizana ubu ngo aye indirijanse se cyo gitekerezo cyari inyamibwa nyama nibyo bita indulgence hari n'abakecuru bakera bakibyemera cyo kinyarwanda kirase indulgence none se rega badi kukubwira ibintu nzi nihagira umuntu utera hejuru akavuga ati ibintu ndakunyomoje aze hano noneho aze natubwira indulgence ye ayidusobanurira ukundi kuntu gutandukanye nuko uyidusobanurira.